Hey guys, nanone ni kuri Urugwiro 250 ni karibu sana. Nkuko mubimenyereye rero uyu ni Reco Nyamwasa nk'ibisanzwe. Nkuko mubizi rero Urugwiro 250 ni channel iri kubagezaho ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Harimo na seri yitwa High School Generation. Season ya mbere yararangiye, mutegereze season ya kabiri nayo iri hafi vuba cyane. So rero nkuko twababwiye ko tuzatubagezaho ibiganiro bitandukanye, nifuzaga kubereka no kuri mu buzima bwanjye bwite se cyangwa se nkuko waba ugiye kujya nk'ahantu ugakena nko gukora ka makeup koroheje, si ngombwa ngo panike ngo ndajya muri salo hehe ndabigenza gute. Just ushobora kubyikorera, yego si byaba bimeze cyane nk'umuntu wagiye mu ba professionnel babyo babizobereyemo, ariko nabwo wasa neza kandi wabyikoreye iwawe mu rugo. Niyo mpamvu rero nifuje kubasangiza aka experience gato mfite iwanjye mu rugo. Ni karibu rero. Ndatangira nsiga ku minwa, ariko tutaratangira hari akantu nifuje kubasangiza. Hari ukuntu dusuka ibisuko mu byumweru bibiri ukabona hano imbere imisatsi yaje byashaje. Hari ukuntu njya mbigenza bigasa nkaho byahindutse bishya. Mbigenza nte rero? Naguze ino Eco, ino ni bayita Eco, ni gel ikora ama baby hair even no ku musatsi uri naturel. Iyo udashaka ko riba iri naturel, ushiramo agaproduit gakeya hano imbere aho umusatsi wagiye upfukamo, ugashyiraho uryamisha ukoresheje hano karoso. Mpamvu byo ntari bubibereke nuko ntari bukoreshe produit kuko nta mwanya muremure cyane mfite, ariko nayo wabyikorera. Ufata karoso ugashyiraho produit nkeya, ugenda uryamisha imisatsi, umusatsi wahangaha imbere uwo wasapfutsemo ugashya, hanyuma warangiza ibyo ndabibereka kuko nzi ko benshi bijya bibagora ugasanga ibisuko byabashariyeho kandi mutabishakaga, ugakoresha kano karoso gasanzwe cyangwa bafite utundi turoso turenze nabo badukoresha, ukagenda ushyiramo gake gutya, kuko iyo ushyizemo byinshi iyo byumye bihinduka byenda guhinduka nk'umweru. Ndakoresha Eco kuko ariyo nkoresha, ariko hari n'izindi gel nyinshi namwe mwagerageza mukareba uko byasaga muri kubireba. Reka tubikoreshe turebe ko biza gusa nkuko byasaga. Biterwa na design ushaka. Hari ibyo ushushanya mu maso nka kuriya nari byari bimeze mbere, hari n'ukuntu uwegereza igisuko ukabona ni ibintu bifatanye n'ibisuko, umusatsi ntugaragare nkaho ibisuko bishaje, mbese bikaguma bisa neza bishininga kandi mu by'ukuri wenda atari nuko ari bishyashya. Ikindi si ngombwa guhora muri salo gutyo buri munsi ku tuntu dutoya, nawe wabyikorera. Ni ibintu byoroshye nkuko mubona ndi kubikora, ntago ari ibintu birenze kandi bigaragara neza. Everywhere bagutumira wakitabiriye invitation rwose kandi ukahanyurana umucyo. Urareba karyamisha neza cyane, n'uburoso busanzwe bwabo bw'amenyo cyangwa bafite ubundi buroso bwiza bwabigenewe nabo ntacyo, ariko jewe nkoresha ubwo ndi kubereka umumaro wa Eco. Murabona ukuntu bimeze, urabona byaryamye uko nabishakaga neza kandi nta kintu byangije. Reka komeze kuri makeup kuko nishatse kubereka nako kantu konzi k'abadamu bijya bitugora. Kadukomereze kuri makeup.
nifuje gukoresha ino lipstick ya rouge. Mutaha nzabereka n'ingi ukuntu biba bisa, ariko tugiye guhera kuri iyi. Reka turebe. Iyi ngiyi iyo ugiye kuyikoresha ntabwo ubanza amavuta cyangwa se labero ku munwa. Ibyo amavuta ndi kuvuga ni igikotori cyangwa se amavuta yagisha iminwa, yoroshya iminwa like nka labero, nka vaseline, nk'igikotori gisanzwe icyo ari cyo cyose. Just tuyishyiraho umunwa wumutse kandi bimeze neza. Reka turebe. Iyo ufite iminwa itari umukara cyane si ngombwa gushyiraho nyinshi kuko ubwabyo bita bihinduka umutuku, ariko gihe kuko iminwa yanjye ari imikara binsaba gushyiraho like 2 rounds. Hari abakunda rero gushyiraho umutuku ku munwa wose, hari n'abakunda kuvanga umutuku n'umukara, umutuku na chocolate. Ngiye nkunda kuvanga umutuku na tilo ya shokora, ariko shokora njye sinzi ahantu iri. Reka dushyireho umukara mukeya udakabije cyane. Ni izi makeup wakikorera nawe ubwawe, none byonyine ku munwa birasa neza cyane, nta kibazo. Aho wantumira n'ubu ushaka kuntumire ndahitanze. So tujye kuri tilo ku bitsike. Ntago nkunda gusiga ibitsike kenshi, ariko nzi ko nabyo bijya biba mu bigora abamama cyangwa se abadamu muri rusange. Depende n'aho bagiye. Ndashushanya umurongo utambitse, nagera hano bisa nkaho bikatira nanjye nkakatana nabyo. Gisaba ko iba isongoye neza ku buryo itari bukore size nini cyane. Tukajya n'ahandi ukabanza ugashushanya n'umunsi aho ibitsike birangirira bitewe na size ya tilo uba ushaka. Ndetse ntabwo nkunda nyinshi keretse iyo nkoresheje chocolate, nkoresha nkeya cyane. None umurongo aha nahasize sindabifinyora neza, aha nahasize, aha ngaha naho ntarasiga. Iracyari umurongo, just umurongo gusa. As I told you, ntago nkunda cyane tilo, sinkunda kuyikoresha kenshi. Gusa byari ngombwa ko nisiga nabyo ntago njya nijana. Muri hangana nzane langette mpanagure, hari aho byarenzeho. Ngiye guhanagura aho byarenzeho kuko ntabwo nkunda size nini. Hano ngo nkunda tiro nyinshi cyane, ni dukeya nabwo ari shokora. Ntabwo nkunda umukara kuko uhita upika ku isura yanjye, ariko ntacyo ni ukubereka just forme gusa. Niba ugiye kubyikorera, niba nawe uri nkanjye utabiziho cyane, just dufatanye gusharinga ubumenyi. Buri muntu icyazi akaba yagisangiza mugenzi we.
n'undi muntu wifuza kuba hari nk'ikindi kintu nawe uzi, ni karibu ku Rugwiro. Uhamagare nimero ubona muri description, turi tayari kugusanga aho waba uherereye hose, tugakorana ukatwereka ibyo uzi nawe nta kibazo, nk'uko ubona nagerageje. Ubwo kuri Tilo ndumva hasigaye concealer. Concealer ni aka gakoresho aka mureba hano, aka gakoresho urakanda hakazamuka utu tuntu ubona tumeze nka foundation ariko siyo, urakanda hanyuma ukagenda ushushanya hejuru aho Tilo yagarukiye. Ntabwo nkunda nyinshi, as I told you, hano ubwo nkunda Tilo cyane. Hanyuma nkahita mfata kano karoso aka nkagenda meze nk'uzimanganya aho nagiye nyisiga. Ndagabanyaho nkoresheje napkin kuko ndi kwihuta, nawe mfite izindi gahunda, ariko wabibonye uburyo bikorwamo, ntabwo ari ibintu bigoye ku buryo utabyikorera aho waba ugiye hose, kandi ukahanyurana umucyo ntawe bibangamiye rwose. Ubwo cya Tilo ndasoje, hanyuma tujye kuri mascara. Mascara biterwa n'iyo ukunda, biterwa n'uruhu rwawe, biterwa n'imyenda ugiye kwambara, biterwa n'icyo ukunda. Njyewe rero iyi nayiguze kuko ndi igikara, mfite amabara yijimye menshi, ariko uri inzobe cyangwa se ukunda amabara pika, biterwa n'icyo wowe wahisemo. Ariko ngiye gukoresha ino chocolate yenda gusa na mauve, mera nk'uhumirije iryo jisho ugiye gusiga, gasiga hano. Kareba kugira ngo bidasaguka hano ku ruhande. Yose njyewe nkunda gukoresha Tilo hano hasi, sinzi niba namwe mubikunda, ariko njyewe nabisize mbona ari byo bimeze sawa kandi bimbangukiye, kuko sinkunda kujya gukoresha makeup muri salo. It depends naho ngiye, kandi nanone bigaterwa n'umwanya, ariko njye nkunda kumva nakwiga ikintu cyose nkaba najya nkikorera icyo nshoboye nyine, icyo nabasha gukora. Nk'ibi ni ibintu byoroshye mu rugo, wabyikorera wakiyitaho ugasa neza, bitagombye ngo ujye guspendinga amafaranga muri salo. Yego wenda muri salo barabikora cyane, ariko nawe muri bikeya wakikorera, wabikora aho waba ugiye hose ukagenda usa neza. So guys, ndimo ndagenda, ariko nari mvuze ngo nk'iyo video mbanze nbereke yuko wakitegura ukava mu rugo ukeye. Ku Rugwiro 250 ntacyo tutazabereka, even no ujye muri comment mutubwire n'ibindi bintu mushaka ko tubereka, turi tayari ku bwanyu. Urugwiro 250
mukore share, mukore subscribe, mumpe comment uko mwabibonye. Yego ntago mbizi neza ariko uko biri ndumva nagerageje ntako ntagize, kandi ndabakunda cyane. Mugiye kujya mumbona kenshi, ndahari ku bwanyu, n'ibindi rero mumbwire. Ikindi nabamenyesha nuko aya maherena nayo ni nge uyikorera. Niba mushaka nabyo kubimenya, gukora ibintu byinshi, ayo maherena, iyo mitako yo mu rugo kandi wakora itagoye idasabye amakoroshi n'inshinge, inkweto zo mu cyumba, just things like that. I'm here for you. Please do subscribe. Make sure you did share kugira ngo ikiganiro kigere kuri benshi, kandi ikiganiro cyose tuya twaprodinga ujye ukibona. Kandi comment zanyu turazikeneye kugira ngo tujye tumenya ngo mushaka kubona iki, ikindi mushaka kubona nacyo turahari ku bwanyu, turahari ngo tubibereke rwose, ntimugire ikibazo. Imyenda myiza ko wajyanisha, mwebwe mutubwire ikindi kintu mushaka kubona ubutaha, turahari ngo tukibereke kandi vuba cyane. Ukibushyiraho comment izereka ibyo watubwiye twabyumvishiye. Nakagaruka rero, ndabakunda cyane, mundi ku mutima, nanjye nizere ko nakunze abankunda. Murakoze.